Ubuse noneho mama namuca hera ngo ngende hehe? Mama yampitana, nze mubwire ngo tuzabonana namvuye ku ishuri. Ko bimeze ikindi Ego sha sina nimero Ala? Meze neza. Amakuru ni meza. Yego meze neza. Sha ntabwo ari cyane. Wowe umeze ute se? Meze neza. Ndumva ari sawa noneho. Iyi ndi mu rugo. Mba ndi mu kazi ko mu rugo nyine. Ugomba kuzajya ushakira umwanya. Nzajya nshaka nabi. Ariko wari umeze neza. Sha meze neza cyane. Sanjye nari ngukumbuye ndavuga ati se ko ndeba yanyangiye bimeze gute? Sha wapi ntabwo nakwanze. Ako uransezeranya ko mama azagaruka. Azaza umva si kera ngiye kumushyira recherche. Hariya ni wanted. Numva ngiye kumushyira wanted. Wowe mushakishe ahitaboneka ako nyine mujye muza munamfashe sis turabona na papa kandi nawe ndamushaka bicare hano tugira icyo tubivuga kuko ibintu ntabwo bikwiye. Na sister mujye muza mumumfashe muri iki reka mbanze njye kubishyira muri gahunda, sibyo? N'ubundi mu kanya ndaje, sibyo? Ndababa hafi ndi hano. Reka mbanze ninjire mu biro, sibyo? Shyire kuri mashini ntange itangazo byose bira mu kanya umva mwihangane ndaje. Ntongere kurira. Anko nyine ubikoranye mwihangane, sibyo? Ndaje. Yego ndaje ntabwo ninde. Turabigenza gute? Reka dutegereze anko turebe icyo akora. None se natamubona? Atamubona nyine turiyakira. Birabirangiye utazongera kubona mama. Wenda ubwo iherezo ubwo Imana ifite uko yabigenye. Ariko nanjye ndikubona noneho nanjye byananiranye. Gusa amarira yawe ubu ndayahoza gute none? Oya. Ariko se waje nkakureka ahantu twigira n'ubundi tukaba dutembera ukaba wibagirwa ibyo bintu. Ni ukuba unicaye hano biri gutuma ubitekereza kuri ibyo bintu. Sibyo? Rero reka tugende. Ubundi se ni ngombwa ngo tunitegure, si ugutembera. Nyine ntari bigiye kubipanga urumva, noneho nzahita muhamagara nkubwire nyine nimbona umwanya. Uzahita agenda ashaka uyu munsi. Uyu munsi? Kandebe. Mama yanjye, okay. Ntari. Okay, saa ngapi rero? Mu kanya wenda nka 8:30. Okay, nanjye hano utuntu nari ngiye gukora, ubwo nawe wikigera wenda nusoza urambwira nta kibazo. Ntari bibi nyine, ariko ntabwo ndi butinde, urabizi ndaba mvuye mu rugo nyine mbihishe. Okay, nta kibazo nyine, wowe nugera ku muhanda uhita ufata akamoto ubwo turahurira hahandi nyine twahuriye nta kibazo. Sawa ntari bibi. Okay, sawa bye. Bye. Ntari bibi. Wari umeze ute? Nameze neza. Sha urahageze kabisa nawe ngukumbuye. Ego. Ahantu urwabona uteze. Sha. Ndabona ari neza nta kibazo. Ese baby, dore njyewe usanze banyakira rero nawe gira akantu utumiza hariya. Nta kibazo. Umuseriveri wawe nawe. Hey, Kevin. Kevin. Amakuru se? Ni meza, muraho. Ngaho neza meza. Yego, amakuru se? Meze ute se? Muraziranye se? Ndabona agasura atari ubwa mbere, ndabona ntazi. Reka ndeke kubavangira manze muvugane ubwo. Oya, tuvugane nyine. Ese ntabwo unyibuka mwana, reba wibuka hariya kwa Grand Mère wawe. Okay, I remember. Umeze ute se? Sha meze fresh nabi. Waje i Kigali ryari? Sha ngiye kumara 2 weeks. I Kigali? Umeze neza. Sha bibaze nuko ntabwo renze. Siko nari nzi ko twahora gutya mwana. Kubera iki none? Sha cyagiye waraje uhita ugenda gutya nyine biraho. Nari ndi mu bintu byinshi ndi kwihuta ariko nawe ndabona umeze neza, amazi y'i Kigali yakumenye neza. Nawe urabibona neza nyine. Ko umeze fresh. Courage. None se uriya mutipe se muri kumwe? Ni brother wanjye. Uriya ni wa musaza wawe wajya kuvuga? Ehe, siko burya. Ubu ndi kumva nakisekera gusa nkicara mu muhanda. Sha baby, ryoherwa nyine njyewe nari mvuye mu rugo nanariye. Ryoherwe kabisa. Shira ariko ntabwo ndi butinde. Gute se? Siko nsize mama ari mu rugo. Ese ari mu rugo yakugira ute mama wawe? Nyine ikibazo inzu nyine ntamubwiye. Ndamucunze asinziriye. Mpita mfata moto nyine. Oya nta kibazo ibyo ngibyo. Ndi kumwe nanjye se hari ikibazo? Oya se. Wumve ngo warakeye ariko weekend ndabona amazi y'i Kigali ari gukora. Reka natanga cyo. Ibintu byo kujya kugira harya ntibiki kutashya. Gutashya se reka shabi yarekana nabyo mwana biriya nabimwanze pembeni. Yego. Reka. Neza ko naraje ejo bundi ugira ngo mu minsi yashize si harya ubu turi 2024. 2022 nabwo nari mpari. Nuko nongeye nsubirayo. Imana ishimwe ko wanyuze aha ngaha pe ntusinari kuzakubona. Nukuri nanjye pe wallahi kandi nari nkukumbuye biri serena ko. Nigo ari nkumbuye. Uzi joke wagiraga ye. Oya n'ubundi cyazigira nta bidanje. Okay. Ngiye kwifuza nyine kongera kugutumira ngo dusangire gutya. Ariko hari ikintu nyine nashaka kongera kukuganirizaho kandi kimwe twaganiriyeho cyagiye nawe urabizi. Urabizi ko twatandukanye uvuga ko ugiye kubitekerezaho, nizere ko wabitekerezaho bihagije. Uyu munsi nizere ko ugiye kumpa igisubizo cyiza. Sha nabitekerejeho nyine mbona nta kintu bitwaye. Nta kintu bitwaye? Sha mbaye ngushimiye nyine nubwo utarabimbwira neza, mbaye ngushimiye kabisa. Ego, sinabikubwira gute nyine igisubizo ni yego. Urakoze cyane rwose. Ndishimye kubw'igisubizo cyawe. Uzi no kwihanganira ategereje nawe siko wabivuyemo njyewe. Oya ntabwo nari kubivamo, urabizi ko kuva na kera nagukundaga ntabwo nari guhita mbivamo kabisa. Rero nakubwiye ntabwo nize sibyo. Umva kandi uzanye bya bintu byawe ubwo akanya uragiye kuva. Oya sinakubwiye ko nasize mama asinziriye. Hari n'ibintu yambwiye ntarakora, mbabarira basi turavugana ku phone none ujye umpamagara basi hakiri kare dore bwije. Nese basi wazabatsa akanya gahagije tugahura bihagije basi tukaganira birambuye atari ukuza gutyo ucitse ababyeyi. Nta kibazo nyine ubwo mama nzabimusaba nako. Okay, nta kibazo. Baye ngushimiye nyine. Nese wampaye nimero yawe. Ubu naratse nsigaye ndi kuri touch, ese ntabwo uyibona? Telefone warayibye. Oya ntabwo nayiba nukuri. Si ntiyawe? Nukuri ntabwo nayiba, ahubwo mumva shyiramo nimero yawe. Nimbona akanya nzanabasura, sibyo se? Yego shakira pe. None se uriya musaza yitwa nde? Umva uzaze kunsura, sibyo? Yesu we, reka nihute. Bari kumpamagara ukumva hari ibintu narinjiyemo, ariko ni ukuri uzampamagara uze unsure. Nari nzagwamaga ubwo nansuje ntacyo nsezere musaza wawe ndabona yagiye si. Sawa nta kibazo, sawa bye. Sawa ntaribe mwana. Gusa none ukuri wariyuguruye. Sha umva. Sha ni ukuri ntabwo ujya usaza pe. Ariko umugore yarampaye sha. Nzakunywa jiribisi wanjye turubu wanjye umugore mwiza yewe nzakunywa. Urankopa. Ndagukopa. Urankopa izoba. Nizere ko mutarazimara. Ndazishura zose. Banzi ngishira nyine mbara gukopa. Zana inzoga. Buramani zana inzoga. Hoya banzi ngishira za mbere. Nimbaze zana. Hoya ntago nazana izindi nzego. Zana umugore mwiza hariya. Oya. Habwo nyishyura mbone gukopa. Zana inzoga. Banzi ngishire aya mbere. Zana facture nyishyure. Zana zose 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 zizane. Umugore mwiza. Basi. Ugiye kunyishyura amafaranga 30,000. 30 byose narabimwereye njyewe. N'ubutaha. Ubutaha itariki ziriho? Nawe yose 30. Yes. Inka musengo njyewe inka nzaza gukwa umugore yajya gukwa umugore njyewe 30 byose. 30 wabinywereye ubutaha wanyweye ibihe usigamuzamo 10,000 utabinyishyuye. Yose ntabwo nabikwishyuye. Oya. Wanyishyuye makeya usigaramo 10. Ubu ngubu rero usigaje kuma 20,000 ikongeraho 10 wasigayemo. 30 byose byose. Uze ndafi. Reba neza. Reba neza mwari mwiza. Arimo? Bana arimo sawa. Mbona nayo arimo? Nayo arimo? Amafaranga arimo. Oya nayo arimo, nyishyura amafaranga yanjye. Ndaguhaye mfite. Oya nyishyura amafaranga yanjye yewe 30,000. Urayatwaye. Nyishyura amafaranga yanjye, icara unyishyure. Icara unyishyure cyangwa uhamagare umugore wawe akohereze amafaranga unyishyure. Umugore twasangiye yewe. Ngo umugore iki? Yewe nzajya n'umugore. Ntabwo nakwishyuye njyewe. Nta mugore ugira se? Nakwishyuye. Uranyishyura amafaranga yanjye cyangwa ntabwo unyishyura? Njyewe nakwishyuye. Ntabwo unyishyura amafaranga. Nawe ubushize naraguhaye. Ahubwo musigaye muturyamo. Uje inkweto yanjye. Amafaranga se arava ameze inkweto njyewe. Amafaranga ntabwo yari ni menshi. Ni menshi. Ni menshi. Bro, salama. Jamani, twari duherukana kera kabisa. Salama, salama. Siko uracyabaho umusore? Uracyaba ariko nyine ni ibibazo gusa. Jamani, uzi impamvu se bana nakubwiye gutyo mani? Urabona ejo bundi wa postinze ka gafoto nyine wari umaze nk'imyaka ingahe udapostinga kuri Facebook. Bya Facebook byorera kuko sinyayikoresha ko nta n'imbaraga nabona zikoresha. Aka gafone kawe warakagurishije? Ubu ndi kumwe na mushiki wanjye nawe namarira gusa nyine nta mutima ukomeye agira. Ubu tubigenjeje. Niyo mpamvu nyine ubona mba naniyicariye hano nyine mba namuhunze kuko ngomeje kureba amarira ye. Byambabaza nyine nanjye. Ndi kumva ari ibibazo gusa kabisa. Gusa nari niteze ko nanakubona umva. Ahubwo se nimero yanjye se uyifite nge ngiye gushaka agafone mbe nshyizemo simukadi yanjye. Ubundi nanjye ka gafone kanjye narakatanze. Narindi gutaha ubwo ngubwo tuzongera tuvugane nyine cyangwa uzaze kunsura mu rugo se subaza. Sigara ryaracyumara cyatuye handi. Oya narebe nzaza kabisa. Wumve ngo ntabwo nari nzi ko kibaho mari. Reka nsange sister nyine nakundi. Kweri fasha gutya. Nawe komeza wigendere. Sawa ntari. Sawa.